studio, mashami Vincent, mashami kwa wakuti, mwa kurusanje mchino wa mwenyewote, mwa reaction ya mwenye. Mchino wa waruko mecha ane, mchino wako, kwa serali zi, mwesemi toza mitajwa kusuyemo, mwashi, ala iline ekipe, kwa se njira mwazi, azi mchilele ya ane, yeri mwashi kome, tukashwe kujia, jeza mwimita ambele, aliko, Mita kabi ndangutuwaje kwa makosa, mwena matumise kuwa chini. Mwena wame njirangu, bituma ekipi wadeze kibia mwema njirangu. Mwena mwena kujitengo cha mwere chinje kuli kontrol tuwa duta kaje kwa taka shumpia. Kuli kontrol mitu ya dukoze hanuma. Mwena kule ekipe ngingi, iwa ya linzi za taktik mwa, mwena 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 experience. Njirangu, mwena kontre, mwena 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 defanse, mwena mwena njirangu. Kushoko ya akarika motel. Coach, Coach, nyuma yo gutsindwa ibitego bibiri ku busa mu rugo hari icyizere mwaba mufite mu gihe muzaba muri mu Misiri. Muzabyoroshye mukino afubwira gusa ni match bihishe byinshi ngira ngo nabonye siporo babonye hano ntabwo mbere ya match bari bazi ko bari gutsinda ibitego bibiri baje kubishaka muri ibyo barabibona ngira ngo nabo twakwima icyizere umupira ntagira ngo tokopi nuko bizabitoroshye nuko bigaragara ni ekipe nziza ekipe izabiri imbere y'abakunzi bayo ifite abakinnyi beza ifite kweri insinzi nziza hanze nabo bizabyoroshye ariko tugomba kuzihagararaho nk'abagabo tugakora ibishoboka byose ibyo dushoboye tukabikora ibyo tudashoboye tukazashaka ikindi gihe. Coach, igice cya mbere iminota 45 ubusa ku busa, igice cya kabiri ibitego bibiri. Ese ni iki cyabayeho kugira ngo mutakaze iriya kontrole? Se ni remplacement, ni iki cyabuze kugira ngo mushobore kuba mutabashije ku maintaining umukino wose? Nuko nabikubwiye, iyi ni ekipe nkuru parapore ape ni ekipe ifite abakinnyi bazi icyo gukora kugira ngo mita ya mbere babyitwayemo neza, twagerageje gushaka ko twabona igitego ariko ntibyakunda. Hanyuma tunakubwiye amakosa twakoze ari tekiniki cyane cyane ku mapasi ndetse no mu makontrol, aho kuri ekipe nziza nk'iyingiyi ikora pressing yo hejuru ifite abakinnyi bazi icyo gukora mu gihe bari ekipe y'umupira. Ngira ngo nta kindi gusa nanone turatsinzwe, ariko ntabwo nabura gushimira abasore uburyo babyitwayemo ngira ngo ushize ku munzani abakinnyi dufite wenda cyangwa se experience bafite na ekipe dukinnye nayo ngira ngo nababura kubashimira ibyo batanze. Ariko ekipe nk'izi ngizi nigutsinze ngira ngo ukuramo amasomo menshi cyane, kandi ni nivo twifuza gukina nayo. Ntabwo twifuza gukina n'ama ekipe dutsinda buri munsi ngira ngo ni urwego rwiza, nyuma yo kuba twakina ekipe nk'iyingiyi. Icyo navuga ni uko biradushimishije ko turatsinzwe turababaye, ariko ngira ngo urwego rw'abakinnyi urwego rwa dufite rw'umupira ngira ngo biraduha icyizere cyo gushaka ibintu bityo twakongera umupira wacu. Mario, Coach, normally ekipe ya Pep tuzi ko iyo bagerageza gukina Messi nta fizibu bisa n'iyindi ni match. Today was that kind of lack of confidence and over respecting the opponent. Ntabwo byiza tubaha arahiri cyane ngira ngo n'amanama twakoze twari kugira ngo yubahe na ekipe ikomeye, ariko ntituyubahe mu kirere ngira ngo karanse byaba nk'ibiduhira nubwo tutashoboye kubona igitego. Ariko nubwo navuga ko hari aho umusifuzi ashobora kuba yakinnye penalti ku giti cyanjye, sinzi abandi barabona uko babibonye nawe afite ibyo abibonye. Ngira ngo ibiba mu kirere ni byinshi, ariko ntabwo navuga ko twayitinye cyangwa se twayiha icyubahiro kirengeje. Ni n'amakosa twakoze, kandi amakosa kuri ekipe nk'iyingiyi ntabwo ntabishobora kubabarira na gatoya. Bisaba ko rero tugira match ikurikira kugira ngo tuzarwanye amakosa twakoze mu match ya nyuma. Ati,
bifasha abakinnyi mu mikurire yabo ndetse no muri kariyeri yabo y'igihe kizaza.